Bino bimeze gute? Ayiwe. Ibyo bintu rero njyewe nagiriwe inama n'abantu bakuru, uri kumva? Wanga. Barambwira ngo hari ukuntu nyine numvisha abantu umujajwa ngo ngagi ngo umwana ngo urangije kwiga ngo akahita ashaka ngo abagiye kare. Gira amakenga. Ugomba kuyagira kuko abantu bose baje hariya ntabwo ariko bari bakunze burabo. Amplice ni general. Ese urakora ubukwe yari ahantu uzi ko ari inzozi za benshi? Oya, ubu se umuntu abivuze nivugire nta bindi urumva? Nese avuga iki? Okay, mbwira ikintu kitagenze neza yagomba kuvuga. Oya, nje ntabwo nta kibazo mba mbifite. We nyine ari ikintu ndi gusaba utari kucyumva. Ibintu byagenze neza babura aho bahera basesengura, atanya gusesengura nibitabareba. Yego, ariko ibyo so gusesengura nabwo. Gusesengura icyo bivuga? Gusesengura ni ukuvuga ikintu uko cyagenze, ariko ingingo abantu batabonye nazo. Nese abivuze neza uko byagenze akavuga ngo rero buri bukwe bwagenze neza, protocole yari imeze neza, nta babireba. Ntago babireba. Ukeneye kureba Irene yasebye umugeni yagiye yikubita hasi, nibyo bakeneye. Umwami nkunda rero utari umusesenguzi, uwera wa Isirayeli ntashobora gutuma zivugiriza impundu kunesha. Reka mbabwire mwa bantu mwe. Uriya mwana yigendeye neza, man ugiye neza. Reka nkubwire ugiye neza. Mwabakobwa mwe mureka tugire ishyari ryiza tugirire Vestine. Oya, n'indirimbo igiye gusohoka yitwa Emmanuel. Nakabonye. Rero nyine ikintu nababwira. Ziriya urawe use ziriya ura. Oya, mureke twese tugire ishyari ryiza, mvuge ngo nanjye ndifuza kugenda nka Vestina, ndifuriza umwana wanjye kugenda nka Vestina, we gusesengura ngo. Aje wambaye neza Miki. Yi, reka nanjye. Aga yakumbise aga caga. Arambaga costume kanyako. Rega Irene uri umuntu wacu twagombaga kuza. Oya, twagombaga kuza nubwo nyine twabuze. Mwari mwambaye neza. Twagombaga kuza. Twaranazindutse. Kandi mwarakoze pe, narabashimiye. Mwaje mwambaye neza. Umva nayo mfite iboro byinshi barakuntu bawo mwaya baganirize. Oya, ntari bari. Nari ndi kuguruka ariko mwasaga neza. Byari byiza, nakoreyemo vlog 1100 mu munsi, urabyumva ute? Wow. Yanjye nese ibintu uri kuvugamo ni ibi kimwe mwe muraza muvuga mwe. Wow. Mwasaga neza man, mwasaga neza muri mwica boro ne na Killaman n'umuryango we. Bahise badukura protocole ari meze neza. Yego, bahise bajyana hano imbere. Batujyana ku matable. Nyine akambwira ikintu none nakundiye bukwe. Buriya bukwe. Uyu uzwi mani uriya mujama harya yitwa nde Joshua. Agira protocole irenze. Ni ikintu nimba ufite izina arakoherereza umuntu aza kubaze urarya icyapa na gutonda umurongo. Niko bimeze. Bagenda bakorere nk'umuntu uzwi ufite izina rye wakoze hafite abafana bakuzanira. Ubundi bukwe twabonyemo n'ubundi. Mudusesengure. Ubundi bukwe ko tina tugatonda umurongo, make up zacu zigapfa, bagatangira gufata akavido ngo ngo ramika ibiryo ari kwarura. Oya. Ariko byagenze neza. Turashima Imana ko byagenze neza. Oya, twe nta kintu tugaya. Barabakiriye neza. Njyewe kuri njye narariye imizuzu. Wicaye neza. Umva. Wariye neza. Vuga na toilette zari nziza twafatiyemo ubuvideo. Bakuyoboye neza aho ujya gukora ibintu byawe byose. Ko byari byiza koko kumwana ngo ngena nakore video 1100 ku munsi. Ntiwigeze ubo wararirimbiwe neza. None ngereka nkubwire nkunda bari abana. None agarambwiye ngese ngo turokazi ko yagusuhuje muraziranye. Ndamugana ese nirwa mbona kwa Irene. Bagukunda kubi. Nangira barabana ndabakumana. Jewe nagomba kubutanda bakunda umunwa wawe. Yego. Impamvu rero mbakunda. Bara nabana bakijijwe urugero rwiza bura amora nukura urebera kuri bari abana uzakure nkabo. Wowe ngiye nyine ngiye byararangiye. Oya nyine ngiye byararangiye ntago nawe. Akusire ujye uvuga ibyo nyine byararangiye ngiye umwana wanjye. Harangiye iki? Mwana wanjye ndakwifuriza gukura ba Vestine. Nyine akura umuntu avuga ngo mikinga bari muri ariko ngiye nk'umubyeyi uvugisha ukuri ntago nyine baravuga. Kuma mwana birangije ibintu byanyu mwajye ubufuzi. Sinshobora gufuhira umuhungu twatandukanye kuko mbamubona nyine nyine man ubu se reka nkubaze iyo narenze umwaka mba narawurenze nukuri kw'Imana umva courage urugo ruhire karitambitse warukoze mama hano uri kumva icyo ndi kukubwira njyewe iyo natandukanye nako nandega Irene nababwiye ngo amaco y'inda zabakora bro ariko simva nkubaze ikintu cy'ubu nibaza ntabwo ngenza abaniga bamwarakundanye. Ndeka we nawe ngukuremo. Fate muri rusange abakobwa. Sibyo? Umuntu aca mu nkundo nyinshi kugira ngo akure. Inzima n'izitari inzima. Inzima n'izitari inzima. Ariko buri uruzima ni urwo ngira ngo ukoze mu bukwe, ngira ngo nirwo rukundo nita ruzima. Izisigaye zose ziba zaranze. Irene, reka nkubwire ngewe nka Miki. Ibintu nakifuriza umwana wanjye, kuko mfite umwana. Yego. Kwiga, akiga neza, yasoza akigira mu rugo rwe. Adaciye imihanda. Mwaba rega hari ukuntu nyine numvisha abantu mujajwa ngo umwana ngo urangije kwiga ngakahita ashaka ngo abagiye kare. Iyo wari uzi ibi nyine abarenze kuntu bingana, ntago wakabaye ishyano kubivuga. Gute? Uzi umwana usoje kwiga nyine, iyo umuntu yiga hari ibintu byinshi aba atarajyamo. Ariko iyo asoje akahita anibonera umugabo aba ari byiza. Ntago nyine aba ari wa mukobwa uba uzwi na kanaka ataramyana na ba Hussein n'abandi. Uwo muko akwirene wenda isibye kabagabo isibye kabagabo wenda mwitonda ukuri kuraryana. Uzi gukundana kubana n'umugore ukajya umva bose baramuzi. Icyo koze uza ukana ukuntu karyana. Ariko buri abagabo.